kazo makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye Habimana Abdoye amakuru agarariwe na Alphonse Twahirwa ikaze makuru yo muri jutu wabwire ko kuri uyu wa gatatu tariki ya 22 Gicurasi 2024 abasenateri bagize komisiyo na ya politiki n'imiyoborere barasoza igikorwa cyo kugenzura ibikorwa bishingiye ku mihigo mu nzego z'ibanze imbogamizi mu ishyirwa mu bikorwa ry'imihigo basanze ihuriweho n'inzego z'ibanze ni ukuba imihigo ituruka mu baturage idakunze kugenerwa ingengo y'imari ihagije nanyerakizimana tugeze inkuru ku buryo burambuye Abaturage mu ngeri zinyuranye bagaragaza ko hari ibyifuzo batanga byashyirwa mu mihigo y'inzego z'ibanze ariko bikarangira iyo mihigo idindiye abayobozi badushishikeza guhiga batubwira ko bahize imihigo kandi iyo mihigo yakagombye kugerwaho uyu mwaka urangiye none umwaka ushize iyo mihigo twabonye imihigo itaragezweho kubera ko ibyo bahize ntago wabikoze rwose twirwa tubabwira tutelefona tuti rwose mwatore tugakora uyu muhanda ahubwo nimudufashe mutuvugire byibura iyo mihigo nimba bavuze ati ni 30 be 30 ntikabi bice nicyo abaturage dushaka kandi mubishyiremo natwe tubishyiremo ubushake dufatanye nk'abayobozi n'abaturage twese rega turumwe hari aho bubaka nk'ibikorwa byo hejuru nk'imirenge utugari ugasanga ntibadutunganya ngo batwubake kandi nabyo biba byarahizwe ugasanga imidugudu ntibayubaka ku gihe ubwo kuri uyu wa kabiri abasenateri bagize komisiyo ya politiki n'imiyoborere basuraga umurenge wa Jabana wo mu karere ka Gasabo muri gahunda yo kugenzura uko imikorere ishingiye ku mihigo ihagaze mu nzego z'ibanze hagaragajwe imbogamizi z'uko imihigo minini iba yaturutse ku rwego rwa guverinoma ariyo usanga yibandwaho mu kugena ingengo y'imari ariko imihigo yaturutse mu baturage hagatoranywamo mike twebwe ntago tubifata nk'imbogamizi cyane kubera ko ibyo byose igihugu kigendera kuri gahunda ariko abaturage bo iyo bifuza babifuza byinshi birenze kugira ngo bihute mu iterambere ariko nanone bigomba kugendera ku ngengo y'imari igihugu kiba cyateganyije ariko iyo nanone ibyo byifuza abaturage babitanze natwe dukomeza twibutsa kugeza igihe n'undi bizagerwaho kugira ingengo y'imari izabonekera Senateri Nsengiyumva Frigerance Perezida wa Komisiyo ya Politiki n'Imiyoborere agaragaza ko abaturage bishyize hamwe hari imihigo bashyira mu bikorwa mu mikoro yabo ariko ko bisaba ko inzego z'ibanze zibegera zikabereka uruhare rwabo ibi yabigaragaje nyuma gusobanurirwa ko umuhanda Karuruma Bwera Mvura wo mu murenge wa Jabana washyizwemo kaburimbo ku mikoro yaturutse mu baturage ingengo y'imari nibyo pe ariko hari ibikorwa biri mu mihigo bidasaba ingengo y'imari ubukangurambaga mu baturage kugira ngo bishyire hamwe bumve kurushaho hari ibikorwa batugaragarije bigerwaho bitagombye ingengo y'imari tuvuge ngo ikibazo cy'ingengo y'imari kuko tucyumve nacyo tugikorera ubuvugizi ariko tuza amikorere y'igihugu cyacu niba bitabonetse ingengo y'imari itabonetse uyu mwaka ishobora kuza mu mwaka utaha ariko ibikorwa bishobora kugerwaho mu rwego rw'imihigo ari imihigo y'umuryango umuturage ashobora kwigezaho ari imihigo yo kwegera abaturage kurushaho bakaba bagera ku gikorwa runaka kidasaba ingengo y'imari ibyo byo rwose inzego z'imitegekere y'igihugu nk'uko nazivuze zibe zabikora kandi ibintu byashoboka abasenateri bagize komisiyo ya politiki n'imiyoborere kuri uyu wa 22 Gicurasi uyu mwaka barasoza igikorwa cyo kugenzura imikorere ishingiye ku mihigo mu nzego z'ibanze aho muri iki gikorwa basuye uturere tubiri muri buri ntara Daniel Hakizimana Fresh TV arakoze cyane naho mu yandi makuru tubabwire ko bwa mbere mu myaka 5 ishize ubushomeri mu Rwanda bwasubiye munsi y'ikigero bwari buriho mbere ya COVID-19 aho bwageze kuri 2.9% ibintu bitaherukaga raporo nshya ku bijyanye n'umurimo mu Rwanda y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko mu gihembwe cya mbere cy'umwaka 2024 ubushomeri bwagabanyutseho kane n'ibice 3% ugereranyije n'uko byari byifashe mu gihembwe cy'icyo nk'icyo umwaka 2023 muri raporo nshya y'igihembwe cya mbere cya 2024 ubushomeri bwagaragaye cyane mu bagore aho buri ku kigero cya 14.5%
mu gihe mu bagabo buri ku kigero cya 11.5%. Mu rubyiruko ubushomeri bwageze kuri 16.6%, mu gihe mu bantu bakuze buri ku gipimo cy'10.3%. Mu mijyi ubushomeri niho buri hejuru cyane mu Rwanda, kuko buri ku kigero cya 14, mu cyaro bukaba buri ku kigero cya 12.3%. Ibyavuye muri iyi raporo bigaragaza ko ingamba leta yashyizeho mu guhangana n'ubushomeri ngo no kongera ishoramari nyuma ya COVID-19 zigenda zitanga umusaruro. Uhereye mu myaka itanu ishize, ubushomeri mu gihembwe cya mbere cya 2019 bwari kuri 14.5%, bugera kuri 13 n'igice kimwe ku ijana mu gihembwe cya mbere cya 2020. Igihembwe cya mbere cya 2021 bwari kuri 17%. Igihembwe cya mbere cya 2022 bwari kuri 16.5%. Igihembwe cya mbere cya 2023 bwari kuri 17.2%. Mu mwaka wa 2024 buba 12.9%. Muri rusange, mu gihembwe cya mbere cya 2024 Abanyarwanda bari bagejeje igihe cyo gukora, ni ukuvuga abarengeje imyaka 16 muri miliyoni 8.2. Muri bo abafite imirimo bakora abinjiriza ni bakabakora ndetse abinjiriza ni miliyoni 4.37, mu gihe abadafite akazi cyangwa se abashomeri ari 648,000. Abari hanze y'isoko ry'umurimo ni 3.2 million, abarimo abanyeshuri n'abageze mu zabukuru batabarirwa mu bashaka akazi cyangwa abagafite. Ibyiciro birimo abantu benshi bafite akazi mu Rwanda ni ubuhinzi buzi imbere, kuko bukorwamo na 46.9% by'abafite akazi bose. Ibijyanye na serivisi hakoramo abantu 39.4%, hanyuma inganda zikorwamo na 13.7%. Nanone mu yandi makuru tubabwire ko kuri uyu wa gatatu tariki ya kwigo, kuri uyu wa kabiri mumbabarire, hari bamwe mu baturage bo mu murenge wa Kinyinya bavuga ko bahangayikishijwe n'ibizenga by'amazi byatewe n'uko ahacukurwaga mucanga hatigeze hasibwa, bikaba bimeze ngo bimaze gutwara ubuzima bw'abaturage barenga 6 bagiye bagwa muri ibyo bizenga. Abacukuraga umucanga bavuga ko bagerageje gusaba ibyangombwa bibemerera kubisiba, ariko barategereje baraheba. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya buvuga ko aba baturage ngo bagiye guhabwa ibyangombwa bibemerera gusiba ibi bizenga mu gihe cya vuba, bakaba bari guhabwa ibyo byangombwa kugira ngo babe babisiba. Minatu Mugwaneza tugeze inkuru ku buryo burambuye. Kuri birombe ntibabisiba none byatumaze abana. Ni ibizenga bitatu biherereye mu murenge wa Kinyinya, akagari ka Kagugu, umudugudu wa Giheka. Byatewe n'abahacukuraga umucanga mu mwaka w'2019, basoza imirimo yabo bagenda batabisibye, kugeza n'uyu munsi ntibirasibwa. Kimwe muri byo kiri hagati mu ngo z'abaturage, ku buryo n'umwana wiga kugenda yahagera. Bifite ubugari bwa 80, ariko ikigaragara bifite ubujyakuzimu burebure, kuko abana bajyamo bashaka koga bazi ko ari ibisanzwe bikarangira barohamye. Abaganiriye n'itangazamakuru ryacu batubwiye ko ku itariki 19 ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024, umwana witwa Ndungutse Sharoni uri mu kigero cy'imyaka 14 yaguyemo ahita apfa. Ubu barasaba inzego zibishinzwe kugira icyo babikoraho, kuko ibi bizenga bibamazeho urubyaro. Kumva ikitubangamiye ni abana bari gushiriramo, kandi buryo umuturanyi yapfushije nabo bapfushije. Dore nk'ubu ejo saa 10 basanzemo umwana warayemo n'ubundi yapfiriyemo. Ni ukudukorera ubuvugizi bakaba badufasha, wenda kuba bashoboye gusiba bakaba batanga ibyangombwa bakahasiba, kujya abana bacu badakomeza gushiriramo. Ni ikibazo kuko iyo umwana umwe apfuye undi agapfa bakaba bane, aba ari ikibazo gikomeye. Ikibazo cy'ibizenga by'amazi, hano bahoze bacukura ibirombe,
ibyo bizenga by'amazi biri gutwara ubuzima bw'abana y'abana bapfuye igihugu kiba gihombye ko ni Rwanda rw'ejo icyo nasaba nasaba ko leta yashyiramo imbaraga ibi birombe bigatabwa bikava hano hantu kuko usibye n'abana n'abantu bakuru hari abantu bajya bajya kubyogamo twashuduka nabo bibatwaye ubuzima yamfashije Clementine umwe mu babyeyi baburiye umwana w'imyaka 5 muri ibi bizinga mu mwaka 2023 asaba inzego zibishinzwe kugira icyo bakora bigasibwa kuko birimo gukora ababyeyi munda umwana yagiye akurikiye igipine agwa aruhamamo hantu bacukuye umucanga nibahasiba aruhamamo ajya kurikiye igipine umwana twamonye yapfuye ikintu twifuza nuko babisiba kuko biratumara haba nabyo byumvise umubapfushije umwana ukumva n'umugenzo yapfushije umwana bigumya ari sesereza abahoze bacukura umucanga batasibye ibi bizenga nabo bavuga ko bahorana inkeke z'ubuzima bw'abana bagwamo ariko bakababazwa cyane n'ubuyobozi butabaho ibyangombwa ngo bisibwe uri hari yahigeze hagwa mu mwana naho none uwo mwana w'umuturanyi noneho rero ubwo binsaba ko hari umukozi uhirirwa cyangwa se nanjye naba uwo mukozi adahari binsaba kuhirirwa kenshi urumva rero ko mfite ikibazo cy'uko nanjye hashobora kuza kuba hagwamo umuti ubwo rero icyo nifuza ni ukugira ngo bampe icyangombwa nkasibe icyo nasaba ubuyobozi ni ukubampa uburenganzira ahantu hagasiba Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya Vuguzi Gacharisi avuga ko mu gihe cya vuba aba baturage bahabwa ibyangombwa ibi bizenga bigasibwa ubu ngubu bagitugiye gushaka uburyo bwo kubisiba nicyo gisubizo nta kindi ibi bizenga by'amazi byatewe n'abahacukuraga umucanga mu mwaka w'2019 imirimo irangiye ntibyasibwa bikaba bimaze gutwara ubuzima bw'abana bane n'abagabo babiri Eminante Umugwaneza Flash TV kazo makuru dukomereje mu ntara y'Iburasirazuba ho mu kare ka Bugesera bamwe mu bagore bo mu kare ka Bugesera baravuga ko hari abafata uburyo bwo kuboneza urubyaro bukabagwa nabi bikabateranya n'abagabo babo ngo hafi yo kubaharika ibitaro bya HDPR Nyamata biragira inama ko wagerwaho ingaruka n'uburyo akoresha ngo yagane ikigo nderabuzima ariko n'abagabo bakaba hafi abagore babo Alize Berdunia tugeze inkuru ku buryo burambuye Gahunda yo kuboneza urubyaro n'imwe muzitezweho kugabanya umuvuduko w'ubwiyongere bw'abaturage ahanini butajyana n'ubukungu bw'ingo ni gahunda zitangirwa ku bigo nderabuzima ndetse no mu mavuriro yaba aya leta n'ayigenga ni gahunda ariko usanga hamwe na hamwe itarumvikana neza kubera kutagira amakuru cyangwa se imyumvire urugero uyu mugore amaze kubyara abana 8 kandi nta bushobozi mu bigaragara afite ariko nakozwa ibyo kuboneza urubyaro bitewe n'umubiri w'umuntu harushobora kugirwaho n'ingaruka kubera uburyo runaka bwakoreshejwe n'ubwijanisha ari rito cyane abaganire n'itangazamakuru ryacu bavuga ko hari bagenzi babo batangiye guharikwa kubera ingaruka zatewe no kuboneza urubyaro barakubwira ati ni ukuboneza ukabyumvikanaho ukagenda ukaboneza ariko nubwo tuboneza iriya miti itugiraho ingaruka iyo uboneza ugakunda umugabo niyo uboneza ukumva n'umushaka nese ubwo niba gahunda zitakigenda neza muri supaneti urumva kuguharika byabura baraguharika nyine iyo gahunda itari kugenda neza nese ubu nakubwiye ngo niba ugiye kuboneza urubyaro byanga byakunda umubiri urahinduka niba umubiri uhindutse uko byagenda kose niba uko umugabo yakubonaga mbere atari ko akikubona warahindutse ubwo niba warahindutse rero hari ubwo ari bugere kuri wa wundi utarabikoze agahita abusanga wowe urinyatse nta kintu uriho agahita yikundira wa wundi nuko akaba aragutaye naraboneje ariko nyuma naje kubivamo twahoraga dushwana buri munsi dutiyo gahunda nyine ibi bituma hari bamwe mu bagabo nabo batumva neza akamaro kabyo ndetse bakagorwa no kwakira abo bashakanye igihe baba bahuye na zimwe mu ngaruka zaterwa n'uburyo bakoresha hari n'abadatinya kuvuga ko baharika abo bashakanye kubera iyi mpamvu niba umugore wawe agiye mu gapira agatangira akava ku munsi wa mbere ibyo bintu kubyihanganira biratugora nkatwe babagabo ikindi cya kabiri
hari igihe habaho gahunda yo kusamira mu gapiro ukibaza utese ko habayeho kuba umugore yatanga ikizamini cyo kuba bamupima yuko adatwite muganga akamushyiramo kari agapiro nyuma bikaza kubaho yuko afite inda ukibaza uti ese yaba yarayisamye ati kubera aya makuru yose avugwa muri iyi gahunda yaje igamije gufasha abaturage hari bamwe basaba ko byanozwa neza ku buryo abatabyumva barushaho kuyumva inzego z'ubuvuzi nizongere ingamba bashyiremo imbaraga iriya gahunda yo kuboneza bongere bayishyiremo ingufu cyane kuko turi kubona hari ibibazo bigenda bihindagurika ku badamu bacu Umuganga mu bitaro bya Nyamata Madamu Uwa Maria Therese afite uburambe bw'imyaka 10 ari muri iyi gahunda yo kuboneza urubyaro ndetse no mubyaza muri ibi bitaro aratunga gatoki abagabo kuba banibindeba bituma bata abagore babo kandi asaba abagore bagize impinduka kugana kwa muganga bagafashwa kagombye kuzana tukabasobanurirana hamwe ariko ikibazo tugira nuko abo bagabo basigara no mu rugo ntibaze abaza ni bakeya ni kwa kundi nyine ni ya mico y'abagabo b'abanyarwanda ntabwo bakunda guherekeza abadamu babo niyo baje kubyara benshi barizana Iyo wagize impinduka tukugira inama yuko uza kwa muganga bakagufasha kuko n'umubyeyi uri kubikoresha turamubwira ati nugira impinduka ishobora gutuma ikubangamiye ugaruka kwa muganga tugaguhitiramo ubundi buryo bwakorana neza n'umubiri wawe Minisiteri y'ubuzima ivuga ko kuboneza urubyaro ku bagore bigabanya umubare w'abagore bapfa babyara ubu mu Rwanda hari n'uburyo bwo kuboneza urubyaro ku buryo bwa burundu ku bagabo ariko niburitabirwa cyane kubera imyumvire Ari Gilbert Dunia Fresh TV mu karere ka Bugesera Rakoze cyane tugaruka mu mujyi wa Kigali aha umujyi wa Kigali hari bamwe muri ba rwiyemezamirimo bavuga ko hari urubyiruko ruza kubasaba akazi ariko ntirumenye gusobanura ibyo rushoboye bamwe bakimwa amahirwe biturutse kuri iyo mpamvu Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo igaragaza ko iki kibazo leta iri kugishyiramo imbaraga mu kugikemura binyuze muri za kaminuza aho abanyeshuri bazajya bahabwa n'ubumenyi bwo gusobanura ibyo bazi kwigira isa tugeze inkuru ku buryo burambuye kenshi humvikana abapiganirwa imyanya y'akazi bavuga ko batsindiwe muri interview cyangwa ikizamini cy'ibazwa kenshi ushaka ku kazi abasobanura ibifitanye isano nako abiganjemo abikorera batanga akazi bemeza ko biterwa n'ubumenyi buke mu gusobanura ibyo bazi bamwe mu basaba akazi Bwana Richard na Jean Paul bacuruza ibijyanye n'amatara yo mu nzu mu mujyi wa Kigali communication skills ni ukubigisha nyine kugira ngo bashe gusobanukirwa amenye n'imbari ari itara amenye ikirigize cyane imbara ibi ngibi wenda nk'ama prise ama socket amenye ibyo ari byo kuburyo umaje ngo si kigikora iki abazi no kuba yagikora kuburyo umuhaye na pratique yabasha kugisobanura neza kandi ururimi barwongereye kazajya abasha gusobanura neza byagenda neza bikabona skills ze zirasobanutse ibyo yize no kubisobanura biramworoheye bikagenda neza erako niba ugiye gukora interview nago kesha bakora interview mu rurimi rw'ikinyarwanda rubari mu cyongereza rero ugasanga iyo challenge niyo bakunda guhura nayo bari gusobanura ibyo bize ugasanga baranabizi ariko kubisobanura akaba ari cyo kibi kibazo mwimisha akazi bite no kunaso ukusobanura ibintu nicyo kigaragaza ko ibyo bintu bize ku mpande zombi cyane cyane kuwiga no kubigisha muri rusange hari n'abagerageje gusaba akazi baziranye n'abandi batakabonye bemeza ko ubumenyi ku rurimi bamwe mu basaba akazi basobanuramo ibyo bize ko buri hasi ibyo basanga mu mashuri hakongerwa imbaraga mu kwigisha indimi cyo ko nzi icyongereza cyo kwandika ariko cyo kuvuga ntakizi bampa nka exam yo kuvuga nkatsinda ariko iyo kwandika nkayitsinda gusoye imyigishize y'indimi kwibanda ku rurimi cyane kuba ku rurimi muri iki gihe nirwo rukonta kubuza ibintu ariko ukabazi no kubisobanura kuko ushobora kubize kubisobanura byakunanira nubashe kuba wa byagiye icyo bikumarira ni education of course bagomba kwibanda ku ndimi cyane ukamenya gusobanura ibyo bize Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Samuel Dusengiyumva avuga ko iyo hamenyekanye abafite ikibazo cyo gusobanura ibyo bashoboye uyu mujyi ukorana n'ababongerera ubumenyi babura ariko ntibabura akazi Icyo dukora nuko babonye ko harimo hano nka za NGOs zisanzwe zifite services zo gufasha
abajene bakeneye ubumenyi bwo gukora za interviews abakeneye kwimenyereza aho bose bakabaha amahirwe nicyo dukora ariko twicyo tushaka no kugira ngo niba hari umushoramari cyangwa ikigo runaka gikeneye umukozi bakabona abo dufite ibyo batujuje tubikora vuba bakabibona kugira ngo batabona ko kazi kandi turabona bikora ikindi ni ukugira ngo n'abajene bagira ahantu nyine bashobora kujya banamenye ibigezweho ikenewe kugira ngo amahirwe bayabone Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo wa Professeur Bayisenge Jeannette avuga ko iki kibazo leta iri gushyira imbaraga mu kugikemura binyuze muri za kaminuza aho abanyeshuri bazajya bahabwa ubumenyi bwo gusobanura ibyo bazi hariya nuko nyine bigaragara ndetse n'abatanga akazi bakabigaragaza kandi buriya ngo no mu Kinyarwanda baravuga ngo yibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka ingamba rero zigenda zifatwa cyane cyane na kaminuza y'u Rwanda byaratangiye muri IPRCs aho bashyira imbaraga kuri izo twita ngo ni soft skills uburyo bwo kumenyekanisha ibyuzi uburyo bwo gusesengura amakuru imyitwarire amahirwe yo kubona akazi arazamuka imibare ya ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo igaragaza ko muri rusange mu Rwanda ubushomeri uri ku kigero cya 20% ariko mu rubyiruko bukaba buri hejuru yaho gato mu gihe mu mujyi wa Kigali umubare w'abashaka akazi bujuje ibisabwa bari ku mpuza ndengo ya 16 n'ibice 6% kudasobanukirwa ibyo bize kuri bamwe biracyari imbogamizi ituma bapiganwa n'abandi bagatsindwa kubera ikibazo cy'indimi batisobanuramo mu buryo bunoze kwigira isa flash mu mujyi wa Kigali andi makuru tuyakomereze mu burezi aho babwiye abana bafite ubumuga batsinze amarushanwa yo kwandika yateguwe n'isomero rusange rya Kigali ku bufatanye n'abafatanyabikorwa baravuga ko byabahaye imbaraga zo gukomeza kwiyungura ubumenyi bwo kwandika ndetse banatinyura bagenzi babo bafite ubumuga gutinyuka kuko nabo bashoboye umuzonora tugeze inkuru ku buryo burambuye Denise nakaba afite ubumuga bwo kutabona ariko kwandika kwe n'umukinishe Mushimiyimana Denise nubwo ari umunyeshuri ufite ubumuga bwo kutabona ntibyamubujije kuba mu ba mbere mu marushanwa yo kwandika inkuru zijyanye n'ubukerarugendo Denise kimwe na ndarifite Breze Yasini ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga wo mu karere ka Rubavu bose bashimangira ko kuba bararushanyijwe n'abandi bana badafite ubumuga ariko bakaza mu ba mbere byabenetse ko bagomba gukomeza kwiyungura ubumenyi ndetse banatinyura bagenzi babo bafite ubumuga nabo gutinyuka tubwitaramutswe twari dufite yavugaga ku hantu wasura ukagira ibintu bijyanye n'umuco nyarwanda mbere na mbere abana nyine bameze nkanjye buriya ibintu byose bituruka ku mubyeyi wakubyaye ataguhaye opportunities ngo umwereke uwo uri we ni ibintu bitashoboka gusa nyine nawe wowe ufite ubumuga niwanyu bataguha amahirwe jya ugerageza ubereke ko hari icyo ushoboye kuko urashoboye kuko uba ufite ubumuga runaka ntabwo bikubuza kuba hari icyo wakora ndimi mu rurimi rw'icyongereza nk'uko bisanzwe bavuga ngo disability is not an ability nyicara numva ngo mfite ubwoba umutima uri gutera niwe nashobora kuba naratsinzwe ariko nizeye imana ko ivuga ati nimba bizaba biraba koko none nagiye kumva numva bavuze izina ryanjye numva ndishimye cyane rero ndashima imana ati nzakomeza ngomba gukomeza nanashaka nanabyara nzakomeza nandike rwose niyo nazajya mu ijuru nzakomeza nandike Aya marushanwa yo kwandika inkuru zijyanye n'ubukerarugendo yateguwe n'isomero rusange rya Kigali ku bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa abanyeshuri bagera kuri 36 baturutse mu bigo by'amashuri bigiye bitandukanye nibo bahawe ibihembo aho umubare munini ari uw'abana bafite ubumuga ngo ibi bikaba bishimangira intambwe nziza imaze guterwa mu guteza imbere uburezi budaheza nk'uko bivugwa n'umukozi ukuriye imishinga igamije kongerera ubushobozi abana n'urubyiruko bafite ubumuga muri Nitoro Sekarema Jean Paul twebwe twishimye cyane biradushimishije kuko ni ibyerekana bwa mbere ni ikerekana ko KPL Kigali Public Library yashyize imbaraga mu bantu bose harimo n'abafite ubumuga ni ibyerekana ko umwana ufite ubumuga ntabwo agomba kujya kwicara mu ishuri gusa ahubwo agomba no gukora competition nk'uko mwabibonye abana bafite ubumuga butandukanye bagiye babibereka
Ku ruhande rw'urwego rw'igihugu rushinzwe guteza imbere uburezi bw'ibanze REB, Nelson Mbarushimana uyobora uru rwego ashimangira ko amarushanwa nk'aya agamije gutoza abakiri bato kwiyungura ubumenyi basoma ndetse banandika, by'umwihariko n'abana bafite ubumuga bakayoboka aya marushanwa. Ubundi aya marushanwa umuntu yo kwandika, umuntu ubundi yandika rukabanje gusoma. Rero bishatse kuvuga yuko mu gihe aya marushanwa ategurwa, niho tuba tubwiye abana cyangwa se abanyeshuri ati mugende musome kugira ngo muzahore no mwandika. Ikindi cy'umwihariko kuko mu marushanwa tunategura haba harimo ntabwo duheze. Hari abana bafite ubumuga bugiye butandukanye, ubumuga bwo kutabona, babonye nabo babonye ibihembo. Bivuze yuko kuba ufite ubumuga butandukanye bitakubuza kugira icyo ukora nka contribution. Muri urwo rwego rero tunifuza yuko n'ababyeyi baba bafite abana bafite ubumuga bugiye butandukanye yuko abo bana barashoboye. Nabonye ko abenshi banatsinze ari bo. Muri rusange amarushanwa nk'aya yitabirwa n'abanyeshuri yaba biga mu mashuri abanza ndetse n'ayisumbuye, n'amarushanwa bagaruka mwaka aho abana bahize abandi bahabwa ibihembo bigiye bitandukanye birimo mudasobwa, amagare ndetse na za tablete, byose bibafasha mu myigire yabo. Muhosa Honore, Flash TV.